Kumuga kujijisha muruka, umura wajia ya wakura Na kwa hawa wenda wa wandi vita wande uwe mwje gizura kabia Maze kutambi kujia kwa agature mkaza na mizu mungu wa kuza niye Sharira niya kusonde teni jikwele diso sikwa na msumba Mama shenge, jazia Mwonyo kwa mkusimbe nyoko Mwonyo kwa nyokusanze nyoko mkwe Hai mahabzi ani mundi, ikiganza ni nk'ikindi, uvuye mu biganza ngiye mu bindi, umara nta gusigira usibanga isura kajya abantu. Muhoberane, nta gihunga, nta mususu, nta ruhagaze hejo. Nimushaka mu kwenda bya ndi byabungu mwari. Nta muri banenge mukuri kwima. Shari, imari fasha. Kwa kwenda wajya kurengera bimana ningira neze kama bagore mu ruhande rw'abantu. Nzamuhobera mwimari fa. Gomoro shaka zahana akoye ni ndego kora mu byano dis jazia kanda hanu ni umara nuruka kitomera wense gato ino sino mwijuru uba marayika na marayika kaza uri burutse kirusumbe zindi bitumte pimbo itambi kugisabo ryambi ku mukunzi wa mayi usa na subwo ariko kare ko si yosaza kutubwira yuko yari wowe urcyo ayishize maga Gushimi uburyo warinze abashyitsi bacu nta gikuba cyacitse bageze hano ari amahoro none turakuraritse rero mana muri iki gitaramo cy'uyu munsi kugira ngo ibiganiro bigiye kubera hano ari abakwe n'abasangwa bose mwami turasabye kugira ngo bayobore
izina ryawe ryera uba aha hantu kandi ukomeze kubana natwe kugeza ubwo igitaramo kiza guhumuza maze nidusoza turi amahoro turongera tugushimire mu izina rya Yesu Kristo amen. Arakoze cyane umwingenzi uwaguhaye amata ntiwamwima amashyi ese waguhaye amaboko we wamwima amashyi muntize ibiganza dushimire rugira byose gitare cy'amahanga.
munyemerere noneho ubwo mwanya mwawe umpaye none se ebe karame karame kumva ibyo gusaba bere uze kuvamo gusengereza yego kwa musabye nka guha wakwicaye mu gicaro no guteguriye ya ntacyo mwansaba ngo ndeke kugikora bakaguha amazimano twateguye ubundi ukanganirira ko ari byo twumvikanye ko nimara kuguha ibyo ushaka uri bunganire n'ibyo gukosha tubijyemo ubundi ushakire inyana y'ifatarembo ubwo ndakubwira igihe uzazira gusaba umugeni sibyo ntacyo rwose ndi wica umuco ntabwo nica umuco kandi naje gusaba ntabwo naje gutegeka yego naje gusaba rero ntacyo wambwira ngo gisubize inyuma na cyane cyane ko ubuhake nifuza biri mu biganza byawe nayo mpamvu ubona imiri ibyo menyereye gusenga imi gusenga ukerekwa hejuru dusengere usengere Josiane maze jebo iyo ndege ishobora kuba yasubitse n'urugendo maze ukomeze umuryango maze tugaragarize ugusenga kwawe byo none ngo byanabukereje n'undi ukererwe ujya kuvuga ubutumwa ngaho se usengere na Josiane maze icyifuzo cya Imana gifite gusenga nsabe Josiane agaruke reka nsabe rwose agaruke kandi kabodere gadosi kuri wuzuze umwuka wuzuze umwuka usengere usengere Josiane kandi wereke gusenga se kandi kuganira abo bantu ntiwongere mwagendanye ntiwongere kubakamuramo amashyi iwanyu mu mfura ntimujye musubiriza amashyi ntiwongere rwose ngaho senga wereke Josiane umwuka wereke reka nsenge Imana yacu turagushimira ko uyu muryango wawuremye kandi ukawuha abageni beza barimo na Josiane twaje gusaba uyu muryango ngo udushyingire Josiane dusanze rero yagiye mu isafari ariko yaravuze ngo dusabe tuzahabwa turasabye ngo Josiane agaruke yumve icyo umuryango urimo kuvuga urakoze ubundi ntabwo kuza kumenya ko usenga ngo wereke uwo muntu agutuma muri mujyi agenda ndebere niba koko amasengesho yawe hari icyo akoze oya yakoze murakoze ababyeyi beza baraganira neza nk'imfura koko nahoze mbabwira ntibakoranye ingamba nyinshi barasobeka barasobanura iyo munsi se yabananira mubongera amashyi ndagira ngo mubanze mutange amashyi n'impundu kubera ko hari inkuru nziza ngiye kubabwira burya wa mubyeyi ubwo yageragayo atabanje guca mu byuma by'abazungu yibarutse impanga ebyiri Imana ihabwe icyubahiro ibisigaye ndabibwira data mubyeyi mwiza wa mubyeyi Veronica yibarutse impanga ebyiri z'abahungu ariko yahise abaha amazina akiri kwa muganga bari bambwiye ngo nze kubabwira mpanga zangahe imbere yanyu umuhungu waje mbere bamwise Tohora hanyuma waje nyuma bamwita Cungwe igihe mubyeyi mwiza rero bambwira kuguha ubutumwa bambwiye ngo wibaze impamvu Tohora yaje ari uwa mbere akaza afite n'ibiro byinshi uriya wasanga ari intumwa Imana yakoherereje urakabyara babyajize ariko ntumbwiye niba Josiane uko amasengesho yakoze hanyuma Josiane naje kumenya andi makuru ubwo naringiye ntoje ubutumwa neza ariko ntabwo ndi imfura mbi ahubwo byanzimbye kubera ibyo byishimo by'abavutse Josiane nawe bamaze kumbwira yuko indege bamwe bazi indimi z'amahanga irandinze mu kanya ndetse igurana n'ifura yinze mu kanya ijya gusimbura urugerero rwa Yuri Cabo Delgado indi garuka mu Rwanda kugira ngo amahoro akomeze asugire mu bihugu byombi turakabyara ni
karande karande nagira ngo mu muryango ntacyo umuryango wanyu wigeze ubura na nakimwe nakomere yuko tugaruka ku kibazo cya Josiane ese bakuru wa Josiane bashatse umuryango wanyu waraho barakomeye ukagaruka mu muryango ukabasiga ntibaze ngo baze no tunaramukanye barahari baraza kuba baramutsa nabonye cyagiye uza wenyine bose nararanganyije amaso ndeba mu bagumye mu bategarugori muri kumwe ntabwo nigeze mbona mu bakuru wa Josiane barahari barahari igihe nikigera baraza ku baraza kuku baraza kunga mu kanya ba kunga mu turaza kura mu kanya bansezera ino ya murara mu kanya tutarane reka wa mugani yuza kuza kare twari kuganira birambuye ariko kubera ko amasaha mbona ari kugenda yicuma kandi ko yicuma ari ku minota igenda ibaho yumva nasaba muri uyu muryango turi kumwe niba uriya muryango mwawitegereje murawureba mwasanze koko babemerera umugeni nagira ngo mumfashe murebe niba koko mbere yuko ngira icyo mvuga kuko nshobora ijambo maze iyo ndivuze kugira ngo mbisubireho birango nimundebere niba koko umuryango ari imfura niba nta muntu urimo bariya bantu bari mu kiyo muryango mutubwire maze tubemerere umugeni uriya muryango ntakibazo umuryango wacu ufitanye na uriya muryango umuryango wari urangirwa ntabwo twabiha umugeni reka mu izina ry'umuryango mujye mpagaze ko tubemereye umugeni turwaye umugeni rero buriya icyizere mfite ni uko ubu ngubu wakiriye agakiza niba nka kera utarakiriye agakiza ntabwo uba uzi urashaka kwisanzura oya ntabwo nisanzura kandi murabizi ko n'amategeko dufite ntabitwemerera usibye n'agakiza nyakugira imana rero ntabwo nisabira ndasabira umwana wanjye buri kintu isi ndagira ngo buri kintu abari hafi ye mumubwire ko ababyeyi watumye mvuga ariya magambo yose baraje bari hafi munyano bari hafi kukugeraho mutambuke kugira ngo igihe cyanditse hateri intambwe agaragare imbere mutambuke dusere bato bahoze avuga ngo tutagira ngo ni koperative hanyuma mujye imbere y'ababyeyi banjye babaramutse ababyeyi bacu ntibaramutswa nabo mutyo abashimye n'abakwe imyango myiza nimba mwashimye ko baba bakwe kandi mu muryango wacu twizihiye mujye muha amashyi k'umuntu murakoze yawe hanyuma musubire hariya maso muhagarare mukore umurongo undeba muhagarare mutya mukora umurongo aho ngaho imbere murya mundeba muhagarare mundeba ariko murabona njye nari umusore mwiza nkamwe muhagarare gutya mundeba mucyo
ukomeze hariya namwe nimba umaje kwegera ababyeyi bakabaramutse bakaba cyari teri ntambwe ureba uriya muryango teri ntambwe rwose nk'eshatu umuryango kubone nimubona umusore ufite ibigango bingana ibigabiro bya Rwabugiri bamuhamashe n'imodo tujye tutambuke uwo mugiga cyane igendere rwose aho umuryango kureba Yesu umuryango ntangaha witegere dawe urakabyara ukuntu atambuka neza nk'uwabitojwe ngaho umubyeyi njya mbere yonza kumenya ko uyu musore usabira burya na bya bintu byose bya twavuze kuba byarangiye kare twaguha umugeni wacu ndabona yahetse inyana kandi hari n'urubavu rutarimo urundi niruza urabona yego niyo mpamvu ahengamye nk'uwo twaje Kadafi mbunda mu gihe cy'urugamba nuko nuko buriya ni ngombwa gutuma yego urakoze urakabyara barakoze ababyeyi heza ngo ni Charisi cyo cyari uretse gatoya reka dutambutse Charisi bawigira hita aho ngaho buryo ifoto ibyawe nimba bitaramenyekana ukomeze usenge ukomeje nkatwe twese turategereje nuko Charisi iyo nshingo ushaka ukuntu usa n'uwishyitse hasi gatoya nkubwire icyo uri bukore usuhuza abantu be wanyu baguha amashyi n'imondo kuko uri umusore ukwiye kuyahabwa kuko urugamba nkuru rutsinda abakeye babyeyi beza niba mwe umusore wanyizi hino munsi avuye mu kigo cy'abasore aguha amashyi menshi n'imondo nguyu nuko wizihiye umuryango nguyu wizihiye mushiki wanjye nguyu uranguza nkawe rwa nkubito nguyu ukwiye kumutsindira koko naje kumenya ibanga uriya musore yakoresheje yirinze abantu babi bamugiraga inama yo guterura ibyuma ngo akore ibigango aterura ibitabo arasoma yiga uko batsindira umugore mumwongera amashyi n'impundu y'impande zombi hanyuma rero ndagira ngo nsabe kare batubwiye ko mwese murebe shobuja mwimpanga amaso sinjye babazanye mutyo nubwo nanjye ndi mwiza ariko sindusha shobuja muri aka kanya Charisi rero muri abo bantu bose uko baje bakugaragiye bari ingabo zawe ariko byanze bikunze wari ufitemo bita bodyguard buri icya mbere body si umubiri guard si umurinzi bivuze ngo bodyguard ni umurinzi w'umubiri wawe yakubaga hafi nta cyakubaho adahari uwo tumwita pariya tugeze mu misango y'ubukwe wirinze parapara mu munsi mu migambi yose yo gupanga iki gitekerezo mutunga inkoni nka kwa kundi Salomo yitunga abantu be azamuka kwegera nawe n'imfura arakabyara mutunga inkoni rwose utyo mwambutse ubu niwe tugiye kubaza abagaragu be baricaranye abawe sinzi icyo bakoze gusa ndabona baguhanze amaso kandi buriya baguhanze amaso bizeye ko uzabakirwa kuri nyirijuru ngo umunsi umwe bazapfukame bakubite agahanga hasi bihonde ku gatuza bajye mu majoro bakore ibishoboka byose ngo umunsi umwe nabo bazitwa bakwe barekwe kwitwa abasore tutaragiriye kure rero umwe urajya umutunga inkoni agende hariya undi umutunga inkoni agende hariya uwa mbere genda hariya shaka niko shobuja ategetse hanyuma undi genda hariya sha nawe niko shobuja ategetse undi twihuta ihuta sha ujya gutegerere ihuta sha ariko kuki mudashabuka ihuta nawe sha genda nawe sha mwana wanyoye ihukire mutawo kana gatsindu genda nazo yizire Ibizire, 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 ib
Barakoze cyane ababyeyi. Na Josiane kuri uno munsi. Nanze kandi promosiyo mu gihe tutarakomeza n'igitaramo ku banyamakuru batabigize umwuga. Umunota umwe gusa barangije gufata amafoto hanyuma basubire mu byimbo byabo. Umunota umwe gusa. Amasegonda arimo arabacika. Shari aracyafite urugamba. Nabonaga hari abantu barakaye banze kuva imbere aha ngaha ndi kubwira abantu bose ngo bagende
bamwe bameze nka zangabo za Kadafi zamurwanye ho kugeza mu ndake ndetse bakarinda bamukurura hasi banze kuvare mwegere shobuja ngo uritwaye mushiki wanyu singe mugende mwikiranure nawe ntabwo ari jyewe ndivuganye abantu bose babireba cyangwa ari cyo ndi bukore naje mutera inkunga ashaka uko abagenza ubanze musuhuze muramu wanyu na mushiki wanyu nabonaga bameze nka Kadafi Kadafi yanze kuva ku butegetsi barinda bamurasa zigenza ntizava cyangwa bambera amashyi ntibayibonagoye abantu bagurana mushiki wabo papa kaburya bigizaga nka n'abatagoye ndaye mbukore babyeyi beza cyari turetse gato iyo nshyimbo yihereze pare nicyo cyamuzanye buriya nabonye yirinze parapara yiyemeje kuzakurwana ngaho rero hindukira urebe muri uyu muryango hirya utyo tuziya hindukira urebe muri uyu muryango hirya reba ukuntu bahareba badafite isoni ni uko uyu munsi babyemerewe muribuke umwaka murimo kugenda mu nzira uvuga ngo turahura ryari n'iwacu bakigene uyu munsi mugiye guhura n'iwanyu batabakeneye mujyane aho mushaka muhoberane nta gihunga nta mususu nta n'ubahagaze hejuru nimushaka mukwe na byari iby'abungu bimaze nta muri banenge mukurikirima shari imari fasha kwa kundi wajya guhingira ngo imana ningirira neza ikaba mu bagore mu ruhande rw'abantu ngo nzamuhobera mwimara ipfa ngo nkoraho nshaka nzaba nakoye n'ibindi bo gukora mu byano disi jesia kanda hantu niwumva hari hantu urutoki rugitemera uretse gato baza batubwira ngo impamvu ahengamye aracyahengamye kandi mbavuze kugeza umugoroye umukanda kugeza umugoroye mwongere mbahaye poromosiyo ukande mu mbavu niwumva yagororotse urekure utyo aho hirya mu bumoso niho yarivaga cyane yahoze ahashima hatera umwotso ngo urahoshe yimbarekera iwacu barandeba bazajya gukora iki se ngayo ngoko shari ngaho rero wajya kubivuga ugira ngo ntibizaba byageze ngaho twereke uko uzakira umugore kuko ntiwajya guntera urwenya duhuye ku iriba ukabwira ngo shahe buri munsi imana izamagarika mu mbaga y'imiryango ngo umugore wanjye nzamukorera ibitangaza byari ibihe ko hageze bigaragaza imbere y'imbaga byari ibihe aha ndabona paramubwira ngo ariko ngo nibuka bya bindi twapanze reka uriya pare izina pare ryavuye mu gupanga ikava kandi kuri parapara kugira ngo uzirinde parapara upange neza bahita babyita pare kugira ngo babihinde ngayo nguko shari wafashe Josiane uramutoranya uramutonesha uramutetesha umutoranya mu bakobwa batagira ikigero bari bari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo n'isi no mu ijuru umugiro wa mbere umugiro usumba wose zamura ukuboko kwe kw'imoso uko wamusumbishije abandi bakobwa muri ino si no mu ijuru mu bamarayika n'abamarayika kazi urebe urutoki rusumba izindi uhita urutera ipingu ritambikwa igisambo ryambikwa umukunzi w'amahe usa na suhuri ariko kare rwose iyo asaza kutubwira yuko yari iyo nibyo azabwira abakiri bato bakeneye gushaka ni mwige guseka murebe ukuntu Josiane aseka kandi amwenyura arimo kwirinda kwasa amaso mwasama biragatsinda kandi rero shari ngiye kukuvugira ibintu uze kwihangana shari rero yanyuye ibanga arambwira ngo njyewe nafashe jaride nyihinga mu mutima wanjye nyitsimba yakoresheje ijambo gutsimba abakobwa bose bari bari muri iki gihugu bansirisimbagaho nyitegurira Josiane ngaho rero ikishushanya niyo wamutegura imbere y'imbaga y'abantu mwereke ya jaride iri ku mutima mwiza n'isi uzamutereramo divayi nziza umutima ugukunda abanyamakuru bakora akazi kabo bihuse Josia fata urwo rurabo wenyine mubwire ikintu ukora dufate mu maboko yawe utyo ureka kwa kundi wajya kugenda ugiye mu bukwe bw'abandi ukarya serifi kuri karasharamye cyangwa telefoni isanzwe urwo rurabyo ryose rikubwira bagenzi bawe ngo mwabonye se hanyuma abanyamakuru icyo bakora barakira urambure gutyo hasi urutugu rwa sharire urwereke bagenzi bawe hariya haruguru abanyamakuru icyo bakora barakiza zamura ukuboko udafite ishyari munsi warwerekeze hariya kuri bagenzi bawe batera ishyari ryo gushaka uti mwambonye se utyo mama shenge utyo hari umugabo bita cyunguye igihe ndabona arimo kunshinga icyara mu rubavu
ndagira ngo umuntu watwaje sharire impano yo kwihera Josiane ayimushikiriza nyuma yishimira umugore ku munsi mwiza. Sharire ni umusore usobanutse udasobanya mu mivugire no mu mikorere, kuko nahoze mbabwira yirinze guterura ibyuma ngo akore ibigango, aterura ibitabo arasoma menya uko bashaka umugore. Sharire rwose umukunzi we mwihera impano wamuteguriye ku munsi nk'uyu nguyu mu itangira ry'umwaka muri Kamena, harya bayita Kamena. Hari abantu bazi ko buri umwaka wa mbere ari Mutarama, ariko Mutarama ni ugutarama. Kamena rero impamvu yakabaye umwaka wa mbere nibwo dufungura. Fungurira umugore wawe ku munsi umuha impano nk'iyo ngiyo wamuteganyirije muhungu mwiza, utyo imushyikirize rwose abanyamakuru ibyo bakora barakize. Abanyamahanga nabo baramutashye indege zitangiye kugwa. Murakoze cyane. Reka kandi nsabe umuntu watwaje Josiane impano yo kwihera umugabo ayimushyikiriza. Ubu bisubwa rukikorana ntagari yabagoye ngo batwaze, ariko ntabwo aguhe guhibi gutyo urakabyara. Josiane ishimire umugabo imbere y'imbaga y'abasore, wabwira uti murabeho nagiye n'uwasohotse mu buzuru nazongere kunyibeshyaho nagiye. Ishimire umugabo ko abitekereje mukobwa mwiza, ariko ariko abato mwige guseka, udaseka kuriya nta mugabo wabona. Hora abantu bazi ko gukora umunsi nk'uyu nguyu uko byoroshye, bisaba kureba neza, guseka neza, kugenda neza, kwitwara neza, ndetse nka Josiane bagifata ifoto y'urwibutso. Reka nsabe papa wa Josiane ndetse na mama wa Josiane bigira imbere. Papa wa Josiane abanza atebuke. Papa wa Josiane akubitira amatono asiga inzira ibirenge, aracyari umusore turabizi, utyo mubyeyi mwiza, umubyeyi wibizihiwe no kubyara akagira abakwe n'abakazana. Suhuza abana bawe mubyeyi, megere rwose basuhuze, ubaramutse, ubagwe mu byano, ubishimire ku munsi nk'uyu nguyu, hanyuma nabo bagushimire. Uwatwaje umuntu watwaje sharire impano yo kwihera sebukwe nayimushyikiriza. Mubyeyi mwiza, iyo sinde umukwe wawe yayiguteguriye kubera ko umukobwa wawe mujyanye igihe yajyaga gutwikira isinde igendanwa mugiye mu rwuri, igihe azaba adahari ibijojo n'ibizahanga ruhanga rwawe, ndetse iyo ni isinde igendanwa ntabwo uzanyagirwa, kandi araguheta guha n'inshyimbo kugira ngo ubunyerere butazahangara kugutera rugondo ihene igihe umukobwa azaba atagufasha ukuboko. Ukiraho mubyeyi mwiza, hari indi mpano baguteganyirije, ndagira ngo nawe bayigutegurire ndetse bashyikirize Charles nayiguhe. Umukwe wawe yarebye asanga ibyiza wagize ni byinshi: kubyara, kurera, gukuza, gutanga amarezi. Amarezi abakiri bato ntabwo bazi icyo ari cyo, nicyo bita school fees mu Cyongereza cyangwa minerivari mu Gifaransa, mu Kinyarwanda babyita amarezi. Watanze amarezi umukobwa wawe ariga, yiga nuko bazatetesha umusore, niyo mpamvu wifuje gukomeza kugushimira. Wowe igihe hirya gato ntituguheje, ariko ntujye kure, turongera tugukenere. Maze uwo mubyeyi nawe aramutse abana bamushenge. Wabonye umukwe mubyeyi, nguwo rwose umukwe wawe nguhaye Josiane ugiye kugukorera mu ngata, ndetse agacutsa urutoki rwawe ataruciye, kuko ruzakomeza kuba hafi mu kurera Josiane. Mubyeyi mwiza, icyo ni igiseke cy'umubyeyi agenerwa kubera ko yabyaye neza, akarera neza, akirinda kubyirura basama, ndetse akazategura ugori akabingira umuco wa Kinyarwanda bagaha urubyara. Mubyeyi mwiza, bagifata ifoto y'urwibutso. Arakoze cyane. Cyo mubyeyi mwiza gero hariya wegere bariya abana dufata agafoto k'umuryango. Uricyo no zani yamano di yamano ikuri iruhande mubyeyi mwiza. Iyo mpano papa Josiane, papa Josiane yaseruka. Arakoze cyane, mugisha rwose.
baramutse ntacyo bidutwaye baramutse baho mugisha mugiye mama shenge turaho data aturaho n'igimba uraho wikize mu kimbo ukanshikiriza umugore ukamvana mu rusore nimba hari ikintu kiryana ni sasasa sura ya buri munsi ku rusore mubyeyi mwiza abana babifuje kugushyikiriza iyo sinde kugira ngo ku munsi nk'uyu nguyu bagushimire ko wabaye umubyeyi mwiza kandi bijojoba ntibizahirahire guhangara uruhanga rwawe Josiane nk'umukobwa wareze aragira ati mugabo mwiza ntabwo nzahangara gukora mu ruhanga rwa data bukwe ahubwo uzahambere atari ku kuboko ko nagufata igihe ubunyerere buzabuhari niyo mpamvu amushyikira igishyimbo no kuzitunga mu bunyerere imvura yaguye arakabyara nuko nuko disi barimo gufata ifoto y'urwibutso ndagira ngo nsabe mama mama Sharile yigire juru nawe ashimirwe seruka mubyeyi mwiza umutwite ugenda wigengesereye udahunga wanga ko ahungabana ngo ndetse no mu gihe avutse atarareba wamufurebye neza aranezerwa agira ubucyuhe imbeho ntiyaza mubyeyi mwiza ngo ntacyagusumba egera abana babaho umugisha mubyeyi baramutse ntacyo bidutwaye egera abana babagwe mu byano mubyeyi mwiza mama shenge uburyo bakumera amashyi meza turiho umuhungu mwiza umuhungu wakugejeje mu rubuga ngo muri ababyeyi bakura ntabwo baba babaye n'abandi bita abandi we mubyeyi mwiza urakabyara maze gutambika ujya guhaga turebe umukazana mwiza umuhungu wakuzaniye Sharile ntiyagusondetse ni igikwerere gisa uzi ko namusumba mama shenge Josia wajya kuba udusimbuye nyoko uvuye kwa nyoko usanze nyoko bukwe ariko umubyeyi ni nk'undi ikiganza ni nk'ikindi uvuye mu biganza ugiye mu bindi umara ntabwo uzigira usibanganya isura ukabyara wabyibushye Sharile mama shenge uburyo umukobwa utagira amarangamutima bari inkunguza aragatsindwa zabonye ko Josiana narira ati Sharile ihangane maze mukore kuri iyo mpano mushimire umubyeyi kugira ngo dufate ifoto y'urwibutso umukobwa utagira amarangamutima bari inkunguzi Josiane rero ntabwo yaba ari kubara narira disi abatamujya mwitoza uko batambuka babaye bagenewe mama shenge maze mubyeyi mwiza ndagira ngo nawe wegere gutyo bakiraho bose mwegereho ndetse na kare na marembo dufata agafoto k'urwibutso aho bagifata ifoto y'urwibutso ndagira ngo tante wa Josiane yigire imbere ashimirwe mu gitaramo tante wa Josiane aseruke ashimirwe mu gitaramo tante wa Josiane ashimirwe muri aka kanya naseruke aracyari muto babimbwiye afite intambwe zinyaruka natambukanishe manisheje tumushimire mu gitaramo mukecuru mukuru wa Kacyiru agifata ifoto y'urwibutso Shangazi Adrienne warakoze cyane kubana na Josiane ukamusiga ukamunogereza ukamutega ibisage n'amasunzu ndetse ukabana nawe iteka ryose seruka ushimirwe mu gitaramo bw'iki ngiki Shangazi Adrienne
bakobwa beza bahoze badufasha mu mirimo bajye kwicarira hano hasigaye abanyamakuru gusa. Mwakoze cyane bakobwa beza, mwakoze cyane. Hariya hari umuzituzi nuko nuko mwamuhamaye ubikwa kure kugira ngo igihe nk'iki ngiki uzashimire umukwe kandi umugabo cyari Josiane yambwiye ngo nkubwire impamo surwenya n'indahiro y'ubumwe iye bazuya gusumbya aho yava ubuzima afite niwe wamuhukesha kuko wamwivaniye mu maboko yawe kuko wamwivaniye mu maboko yawe ubuzima buri imbere ute n'ibindi byose bikurikiyeho uzabishaka mu itangazamakuru uzabisanganye nayo mwako. Abanyamakuru munyihanganire kugira ngo twihutishe igihe. Buretse buri muntu wese mumuhe inkongoro ye ndababwira uko tubigenza. Hari abantu nabonye bihaye kuvuga ngo watanze ndi kumubwira ko abikunda, wabwirwa n'iki ko areba bitekereje mbere se? Ahubwo iki ngiye mpamvu gutyo nuko bimeze. Buretse mbanze nkubwire, wowe fatisha imoso, wowe mwitonze kugira ngo biryohe neza, hanyuma ako kaboko gacishe hariya mu ndorwa niwumva kageze ahantu harimbwa guhafata, hanyuma shariye nawe abigenza atyo. Buri wese asigaze ukuboko kumwe kudafasha ariko gufasha imwongera. Josiane, ako kaboko wafatishije hano gacishe hariya inyuma mu ndorwa mu mutara ugahingutse mu majyaruguru, si ibyo navuga gase kare kose. Buri wese atange mugenzi we ku munwa, buri wese atabike kuyakunda kandi urangara biramumenekaho. Ako gakino mubamera amashyi ni mundu uriya tubwiye nari bukakarira ngo duhere kuri runaka bose barahanye kimwe ku kindi, hanyuma nimurangiza muzamure hejuru mutya muti ku buzima bwacu, hanyuma mbabwira ikindi mumureje. Murakoze cyane. Mutaricara rero ndagira ngo umuhereza w'abakobwa beza mbabwira ikindi kintu mukora. Mugiye kujyana n'abanyamakuru babatambagize buriya babyeyi beza mfura nziza twataramanye iwacu duturanye n'imisozi myinshi, ariko uyu munsi Josiane